kuko kaboneye abantu bose ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi abumbatiye isi nshya nzima igabye abatware ubwitange. Tuti mwumva radiyo Rumuri rero nabwira mu kanya ko rwose nashakiye abatumirwa bandi mwana rwose ko abatumirwa rwose barimo gusimburana muri studio kugira ngo badusobanurire neza iki kintu rwose iki kibazo cy'urubanza rwa Padiri Munyeshyaka Wenceslas rwarangijwe ejo. Nagira ngo rwose dufate duhindura inguni mu kanya nizere ko masobanukiwe neza byerekeranye n'amategeko tubiriyeho mu kanya none nagira ngo duhindura inguni turebe urubanza no uburyo umuntu yarubona ate nk'umuntu usanzwe turekeza gute kubyerekeranye na diplomasi byerekeranye n'amategeko na politike byerekeranye n'uburenganzira bw'umuntu mbega umuntu uri rusange urubanza umuntu yarubona ate yumva yarwibonye mwate abarwara yagenze gute kugira ngo nyine tubiganire neza. Nashatse impuguke zindi ebyiri nanone impuguke ya mbere nakundi zombi zihanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ariko harimo umwe uhanira rwose nako usobanukiwe ibyerekeye na politike na diplomasi byose bisobanukiwe ko yakozemo igihe kirekire akaba n'undi usobanukiwe n'ibyerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Abo bagabo rero tubije muri kano kanya witwa Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana n'undi mugabo witwa Joseph Matata. Reka rero ntagire bije muri studio rwose. Ambasaderi Jean Marie Ndagijimana mwiriwe neza. Mwiriwe muvandimwe Celestin. Mukomere cyane. Matata Joseph mwiriwe neza. Komera bwana Celestin Sebahire ndaho ndakomeye nshuje abanyamakuru nshuje nako abakunzi ba Radio Rumuri n'umuvandimwe Ndagijimana Jean Marie Vianney uri kumwe muri iki kiganiro nawe komera cyane yoze mukomere rwose ndabasuje cyane rwose kandi abashimiye rwose kuba mutabiye n'ubutumire kugira ngo tuganire ku kino kibazo no kuri urubanza rw'uyu Padiri Wenceslas Munyeshyaka ejo rwose rwaciwe ku buryo budusubirwaho ku buryo bwa burundu ku buryo iyo urubanza ruciwe n'urukiko rwa leta gasesa byo kuri cassation barurangiriye aho ngaho mu kanya mwumvise neza ko Maître Cikuru Mwanamaye Joseph yadusobanuriye rwose ku buryo burambuye ku buryo bwumvikana ko biriya byaha byose yarimo akekwaho ko ubu adashobora kubikurikiranwaho kubera ko birangiye ndetse rwose bitarageze no mu rubanza muri makeya. Mbega muri make twavuga ko nta rubanza bwiza no kuri Padiri Wenceslas mu by'ukuri ibyo yarimo akekwaho bakekwa yaba yarakoze ko birangiye urukiko rusesa imanza rwemeje ko adashobora kubikurikiranwaho adashobora rwose kuba yabikurikiranwaho. Ariko twibuke neza ko koko uru rubanza rwatangiye ku itariki ya 11 z'ukwa karindwi umwaka w'igihumbi kimwe 1995 ubu turi ku itariki ya 31 z'ukwa 10 nako rwarangiye ejo ku itariki ya 30 z'ukwa 10 umwaka w'2019 murumva ko hashize rwose imyaka igenda kugera kuri 20 hafi n'itanu muzura mugabo akurikiranwa umva ko byoroshye ikibazo gikomeye cyane rwose. Ndagira ngo twe urubanza tururebera hamwe ako turebera nk'abantu noneho ese kuko rero Bwana Ndagijimana Jean Marie Vianney Ambasaderi Jean Marie Vianney urubanza wowe warubayeho ute warukurikiranye ute warwumvise ute nk'umuntu uri urebera hanze ubikurikirana hafi warubonye ute rwose ijambo ryawe udusobanurire nayo magambo arambuye umuvite ko Maître Cikuru Namaye rwose ubugari kugira ngo yisobanure neza rwose yisobanurire ndako adusobanura rwose ndamucamo cyane kereka rero ndagafite akabazo gato wenda komeza uyoboye byumvikane kurushaho ariko namwe rwose njyana mbaha ubwanya musesengura rwose musobanurire mukije ko mubyumva noneho wenda nigira ikibazo njyamabaza ariko ntabagoze nuce mu ijambo cyane ko mfite ikibazo cya grippe bireye nabi cyane rwose ndongere nsigure rwose kuba Radio Rumuri ko ibyagiye tameze neza ndimo ndavugira mu mazuru rwose munyihanganire nta kuri byagenda ibinye byahindutse. Ndagira ngo ngire mbahe rwose ijambo pere kuri Bwana Ndagijimana Jean Marie Vianney urubanza warubona ute ijambo ryawe. Urakoze cyane nongere ndamutse muvandimwe Joseph Matata duhuriye muri iki kiganiro. Si ubwa mbere tuvuga ku by'urubanza rwa Padiri Wenceslas ariko uyu munsi ho navuga ko turuvuga duhagaze
kuko urukiko rwafashe icyemezo ejo kandi icyemezo gishimishije gihuje n'ukuri gihuje karasira mu nyigisho abanyamana ayiwe abanyamana ku mitima uwabaroze ye babawe uwabaroze niyakarabye bavumiye kugahera muragapu ayo matiku ayo mashari niwo mwanda mbabwira ubwo buryarya ubwo bwirasi niwo mwanda mbabwira ukwikubira ukwirarira niwo mwanda mbabwira ukutanozwa no guharara niwo mwanda mbabwira kutizerana kutindurana niwo mwanda mbabwira abanyamwanda ayiwe abanyamwanda ku mitima uwabaroze ye babawe uwabaroze niyakarabye bavumiye kugahera muragapu bamwe muri bo hanze y'inkiko ni nko mw'icukiro ingeso zabo zaranyobeye niwo mwanda mbabwira ubwo bwoba ubwo bugome niwo mwanda mbabwira ukwishishanya ugusebanya niwo mwanda mbabwira inda nini ntakibavaho niwo mwanda mbabwira niwo mwanda mbabwira abanyamwanda ayiwe abanyamwanda ku mitima uwabaroze ye babawe uwabaroze niyakarabye bavumiye kugahera muragapu abanyarwanda n'inshuti zacu nituba abanyamwanda abanyarwanda n'inshuti zacu nituba inshuti zacu tuze kumva radiyo umuriro rero rwose mu kwihanganira twateza ka tekinike twaba dutakaje ambasaderi wacu ariko turamugaruye nizere ko uratwumva neza bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. ndabumva neza ahubwo sinari namenye ko ntakirimo nakomeje kuvuga ntabwo twakumvaga ariko ntacyo rwose aho gitangira byacikiye aho wari umaze gusuzuma amata gusa reka ngureke wongere utangire rwose ijambo rijya rero neza ikibazo wari wakimuje rwose ugutangira bundi bushya rwose wamaze gusuzuma amata bihita bicika yego navuze byinshi nibwira ntacyo ntangira nabanje kwibutsa ko ngewe ejo mbonye iriya nkuru y'ukuntu urubanza rwaciwe umuntu wa mbere natekereje ni nyakwigendera Pierre Peyan. Pierre Peyan ni umuntu wari warakurikiranye ibya ruriya rubanza cyane aza kumva neza aho ibinyoma bikunze gukoreshwa haba rusha haba no muri za gacaca mu birego iregwa abakoze nyine jenoside cyangwa ababeshyirwa ko bayikoze arabyumva neza no mu bitabo bye yagiye bigarukaho cyane cyane urubanza rwa Padiri Munyeshyaka. Yego. Rero nkaba nizeye nkaba ndi sûr que aho ari nyakwigendera Pierre Peyan wacu agomba kuba yishimye cyane agomba kuba rwose ruriya rubanza ukuntu rwarangiye byamuguye neza bitumye nsaba n'abamukundaga abazi ibyo yatumariye kumwibuka. Ubwo rero nkaba nagira ngo mpite mbabwira ukuntu ngewe ruriya rubanza namenye ko ruriho nako narumenye namenye ibya Padiri Munyeshyaka ataranaregwa nge sinari nziranye nawe ku giti cyanjye ariko naragiye mbona inyandiko zimureba ashimwa aratswa
kubera ubutwari yagize mu gihe cya jenoside ya 1994 yakorewe abatutsi cyane cyane ubwicanyi bwabereye mu mujyi wa Kigali. Ngewe rero njya kumenya ko hari umuntu witwa Padiri Munyeshyaka, nabimenye mu kwezi kwa munani muri 1994 ndi Kigali. Hari umugabo wari inshuti yanjye twari twarabanye mu seminari kera, yarandutaga yize imbere yanjye mu seminari, ariko tuza gukomeza kuba inshuti, tuba n'abaturanyi kuko yari atuye haruguru y'iwanjye hariya ku Kimihurura. Inzu ye n'iyanjye byari bitandukanyijwe n'umuhanda gusa. We nge ndi hepfo hagana kuri boulevard y'Umuganda, we ari haruguru y'ako gahanda kacaga nyine muri iriya quartier. Nuko umugabo witwaga nawe yitabye Imana mu myaka yashize, witwaga Rugema Donatien, wigeze gukora muri Ministère des Finances, abantu Kigali bari bamuzi. aza kundeba turaramukanya, ndi ministre w'ububanyi n'amahanga. Nkimubona mpitamo waza ntese Tereza n'abana bite, kuko numvaga umuntu wese nabonaga nahitaga mubaza uko abe bameze, niba bakiriho, niba barishwe, kuko umuntu basanga afite umuryango we wose. Ntabwo byari kenshi wasanga abantu benshi baragiye bapfusha. Nuko arambwira ati Tereza n'abana hafi ya bose barapfuye, hasigaye umwe witwaga Jimmy, agomba kuba akiriho. Icyo gihe yari i Nairobi, rero yagiye i Nairobi kwivuza cyangwa kwiga sinibuka. Ati naho Tereza n'abana bandi banze bari nka 6 cyangwa 7 bose interahamwe zarabishe. Mpita rero mubaza nti zarabishe wowe se wakize ute? Arambwira ati Perezida Habyarimana amaze kwicwa, nge n'umuryango wanjye twahungiye mu nzu yawe aho ngaho nyine munsi yiwe, kubera ko iwanjye hari hatuye Umudage. Baravuga bati reka duhungire kuri uriya muzungu, ntabwo interahamwe zihadusanga. Ubu Rugema n'umuryango we barabatutsi b'Abanyakibuye, kandi bavuga ko ashobora kuba yari, kubera ko yari muri PL, bamuregaga ko yaba ari inkotanyi. Noneho arambwira ati twarahabaye kuko Umudage abasha kuduha umutekano, reka rero cyagiye cyo gutaha cy'abazungu kigere, wa Mudage arataha. Uwo munsi atashye interahamwe zahise zitera ku nzu yanjye, zitera za grenade, inzu zimera nk'izisandaza. Noneho Rugema papa nyine chef umuryango we arasimbuka, ahita asimbuka urugo, agwa muri boulevard y'Umuganda, ariruka nkamanuka ku Kimicanga, akomeza kuzamuka ahungira kuri Sainte Famille. Ariko ubwo ntiyamenye ko yakeka ko wenda ubwo agiye umugore n'abana ntacyo baba. Ubwo rero bahise birara mu muryango, barabica bose barabarangiza. Ndamaza ntese byaje kugenda bitarambira ati nicyo narinje kukurebera, kuko umuryango wanjye ushyinguwe muri jardin iwawe imbere y'inzu. Tuza kujyanayo, wanyereka ahantu bari barabashyinguye mu myobo rusange. Noneho muhu uburenganzira bwo kuhabakura kugira ngo bashyingure mu cyubahiro. Nicyo yaraje kumbwira ati ntabwo najya mu nzu mu rugo rwawe ngo njye gucukura cyangwa uruhushya. Ndarumuha nubwo ezo nanjye ntabashaka kuyijyamo, ariko naramubwiye nti uzumvikane n'abayibohoje, ngo njye ntabwo nabashaka kuyigeramo. Yaririmo umuryango wari ufite abasirikari bakomeye ba FPR. Ariko se noneho rero ndamubaza ntese we waje uretse gatuma amaze kumvikana gatoya. Icyo gihe ubwo wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri guverinoma, inzu yawe udashobora kuyigeramo yarabohojwe. Tuzabivuga ikindi gihe Celestin, ntabwo ari ibintu umuntu ashobora kumva no kuyikandagiramo. Ntabwo nari mfite inzu imwe, nari mfite amazu 2, hari n'iyiremera, sinashobora kuyinjiramo ndi minisitiri. Ibyo tuzabigarukaho ikindi gihe kuko nibirebire. Komeza aho ibanga n'ibya none. Noneho mbaza Rugema nti we wakize ute? Arambwira ati maze kugera kuri Sainte Famille nasanze hari abandi batutsi bahahungiye ndetse n'abahutu bo mu mashyaka atarumvikanaga n'abari bagiye ku butegetsi Habyarimana amaze gupfa. Ati twakijijwe. Nuko aratangira arambwira ibyabaye kuri Sainte Famille byose.
arambwira ati twakijijwe n'umwana w'umusore w'umupadiri w'umuhutu, ati niwe wadukijije, ati ntacyo atakoze. Ambwira ukuntu umwana w'umupadiri yajyaga atanga ruswa ziha interahamwe kugira ngo zitica abatutsi, ukuntu yazisengereraga, ukuntu yajyaga gusaba amafaranga akayaha izo nterahamwe kugira ngo zitica abatutsi, ntabwo kwari kugira ngo azishimishe. Ati nuko twakize. Nawe amera nk'uwigira nk'interahamwe, yari afite kamasotera nk'uko abantu benshi i Kigali bari basigaye bafite kamasotera kwitako kugira ngo abereke ko nawe mbese ari muri systeme. Yabikoze kugira ngo akize abatutsi. Arambwira ati twari ibihumbi, yemera ko koko hari abatutsi bahaguye kuko interahamwe hari ubwo zazaga n'ikivundo zigafata abantu ku kiliziya zikabatwara, ariko zatwaye bake ugereranyije n'abari baharunze. Uwo Rugema uza kuva i Kigali tutongeye kubonana, aza kumpamagara hashize imyaka nk'ingahe, yarahunze ari mu mahanga, agomba kuba yari muri Norvège ndakeka. Arambwira ati ngira ngo bamenye ibyabaye, mbese nibi. Ati ntuzi wa mupadiri nakubwiye Munyeshyaka, ati ubu ngubu mu Rwanda baramureze bavuga ko yakoze jenoside kandi ari we wabikijije. Ati ahubwo nanjye bansabye kumushinja, ati kandi narabikoze. Bamushyizeho igitutu cy'uko yavuga ko ngo yinjije interahamwe zikica abatutsi, ko yaba yarafasha abakobwa ku ngufu n'ibindi byinshi. Aravuga ati nanjye narabikoze kubera ko nahe narabaye depite, hagati aho yari yarabaye depite wa PL. Ati naramubeshyeye n'abandi benshi basabwe kumubeshyera. Ati none ndagira ngo niba uza ahantu ari uzamunsabira imbabazi. Ati kandi nanjye niba wemeye ko namuvugisha nkamusaba imbabazi, ati nabikora. Icyo gihe ndumva hari ukuntu nabigenje, wenda baza kubasha kuvugana, niba bataranavuganye simbizi, ariko ubwo ni ubuhamya nahawe na Rugema Donatien, ambwira ko wa undi yandatiraga wakirije abatutsi ibihumbi, ahubwo FPR itangiye kumushyira mu majwi kubera ibintu bimwe na bimwe wenda nza kuvuga mu kanya. Nkeka ko arizo mpamvu zatumye bakurikirana Padiri Wenceslas. Ariko ubwo buhamya mu bufate bandike ko uriya muntu mu minsi ya mbere i Kigali bavuga ko ari intwari, ko ari intwari ya mbere, kandi ko bibirebye ukareba ibyabaye mu Rwanda, ukareba abantu bagiye bicirwa muri za kiliziya, ukareba za kiliziya zagiye zitenywa mu gihugu kugira ngo babone uko bica abatutsi bari bishemo, ukabona ukuntu abapadiri ndetse n'abasenyeri bamwe bananiwe gukiza abaturage bari babahungiyeho. Ariko umupadiri umwe w'umusore, yari akiri umusore muto cyane, akabasha gukiza abatutsi ibihumbi kubera ubwenge bwe, kubera imyifatire ye, kubera amayeri yakoresheje. Agasa n'ubeshya interahamwe ko nawe yaba azishyigikiye, ariko agamije gusa gukiza abantu. Ibyo rero nibyo ngewe byatumye ntangira kuvuga nti hari ikibazo gikomeye cyane. Maze kumva ubuhamya bwa Rugema, aza kumbwira nabo badamu, ambwira ati ntabwo uzi umugore kanaka na kanaka, ati nawe ari mubeshyera. Ati kandi twari hamwe, padiri aribo tugaburiraga, aribo tuhaga amazi yo gukaraba, aribo ducungaga interahamwe zitatwica akaziha ruswa. Ati amubwira abadamu babiri narinzi, ati nabo babirimo. Rero urumva kuva yambwira ubwo buhamya, njye ntabwo nigeze ntekereza no kuba natekereza ko Padiri Munyeshyaka ibiregwa yaba bifite ishingiro na busa. Kuko nageze aho nkomeza no gushakisha nza kumenya ikindi yabazira. Afite ibintu bibiri wenda amatata ashobora kuba bizi kundusha, ariko namenye ko FPR yigeze kumusaba kwinjira muri FPR. Padiri Munyeshyaka aranga, ibyo yazabyivugira, ariko ibyo nabyo narabyumvise. Ikindi nzi icyo nahamya ni uko mu gihe yarindaga nyine Sainte Famille kugira ngo abatutsi batahicirwa, ingabo za Kagame zahakoze amarorero itariki ya mbere y'ukwa gatanu 1994. Mwibuke ko itariki ya 30 y'ukwa kane niho FPR yandikiye inama ishinzwe amahoro ku isi, Conseil de Sécurité, kandi kirana Loni n'ibihugu byose nyine byo muri Loni,
ibasaba ko batagomba kuza gukiza abatutsi mu Rwanda, ko nta jenoside ihari, ko intambara guerre civile, ko n'abahutu bapfa n'abatwa, ko abatutsi batabaye kurusha abandi. Mu ibarwa yasinywe na Dusayidi na Gahima byanditsemo, ntabwo ari ibintu nahembye. Bukeye ibarwa uwo munsi niho bayisinye ku itariki ya 30 y'ukwa kane, ku itariki ya mbere bucya noneho bica abatutsi. FPR yohereje za bombe hariya kuri Sainte Famille, hapfa abantu batari bake. Niyo hari gupfumwe yari kuba ari umuntu wishwe na FPR, kandi yitwa ko iri gushaka ukuntu yakiza abatutsi. Yari yizi abari kuri Sainte Famille. Bombe yohereje ni bombe zazindi ubara ukavuga uti ziriya bombe ziragwa aha naha. Uko na nyuma yaho General Dallaire na Minuar bakoze enquête. Muri enquête mu gitabo cyo General Dallaire arabivuga. Muri enquête baravuga bati izi bombe turebye aho zaturutse mu birindiro bya FPR hariya hakurya. Ubwo rero muri icyo gihe abanyamakuru batangira kujya babaza uko byagenze. Padiri Munyeshyaka aza guca no kuri televiziyo abisobanura, avuga ko ari FPR yisha abo batutsi. Icyo kintu ntabwo bashoboye kukimubaza. Indi mpamvu wenda ashobora kuyivuga nyuma, nkeka ko atari Padiri Munyeshyaka wenyine bashatse guhimbira ibyaha, ko ahubwo ari abantu bose bavugiye abatutsi cyangwa bakijije abatutsi mu Rwanda, kandi bakabikora batabihemberwa, ari umuntu bwabo. FPR yagiye ishaka kubanduza kugira ngo bivugwe ko ari yo yonyine yakijije abatutsi kandi itarabakijije kuko. Padiri Munyeshyaka ibyo nabyo biri mu byo yazize, kuba yaravuze ko FPR yisha abo bantu, kuba yarakijije abatutsi benshi akaba yabarwaho ubutwari. Matata ngira ngo azi n'abandi benshi bakijije abantu, bakijije abahutu, bakiza abatutsi, noneho ahubwo bakabizira, ahubwo akaba ari bahinduka abanyabyaha. Nabandekeye aho urakoze rwose bwana rwose baze jambo ryari rwose uhanyu duhaye. Urakoze rwose bwana Ambasaderi, rwose buhamye rwose duhaye rwose burumvikana neza, ahubwo rwose unaduhaye n'ibintu bishya twe tuzi bimwe na bimwe. Ndagira muri ngano kuba nyirwa Matata rero, ndagira rwose mbaze Matata, wowe ibyerekeye n'urubanza ubizi ute, wabibonye ute, ubiziho iki? Rwose tubwire mu magambo arambuye uburyo wowe wakiriye kiriya cyemezo cyo kugira padiri umwere burundu, noneho unatubwire nawe rwose uko urubanza warubayeho n'ukuntu rutangiye n'ukuntu ruzi kuva rwatangiye kugeza ubu ngubu. Matata, ijambo ni ibyawe. Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo bwana Celestine. Munyeshyaka, niba hari umuntu warenganye bikambabaza ku buryo burenze urugero, ni Padiri Munyeshyaka Wenceslas. Ni nawe muntu nigeze kujya kureba maze gusobanukirwa neza ukuntu Kiliziya Gatolika harimo kwitsemba. Nigeze kujya kumureba mubaza ntariko ntabwo Inkotanyi mupfiki ko njyewe nageze i Kigali nkahura n'abatutsi. Nageze i Kigali mu kwezi kwa karindwi muri 1994 mvuye mu Bubiligi, ari naho narokokeye kuko urugo rwanjye rwaratewe Kibungo, simbigarukaho hano. Icyo nashaka kuvuga nuko nageze i Kigali mpura n'abantu barokokeye kuri Sainte Famille, bose bashima Padiri Wenceslas Munyeshyaka, bavuga ko yabaye marayika murinzi wabo. Noneho maze kugera inaha nanjye maze guhunga Inkotanyi ishaka kunyica kubera ko akazi kanjye ka droit de l'homme nasangaga zanyereje abantu zabamaze, nza gusanga barimo kumureka. Nanjye ngeze inanga ko Wenceslas ni umwe mu bantu bareze mbere, bamwatatse bamwibasiye kimwe n'ababikira babiri baburaniye hano, Sœur Gertrude na Sœur Kizito. Mbese ukabona ko Kiliziya Gatolika bayatatse bahereye ku muntu wayo wose, ari ababikira ari n'abapadiri bari bageze hanze, babahereyeho rwose, bazana imbaraga nyinshi cyane bashaka mbese kugira ngo Kiliziya Gatolika bayigaragure mu rwondo, banayitesha umutwe, kuko i Kigali mu Rwanda bari bahanganye n'undi mupadiri Musenyeri Andreas Sibomana twakoranaga mu miryango irengera ikiremwa muntu, kuko yari
yari vice perezida wa ADEL. ADEL ni association des droits de la personne et de liberté publique, yitwaga ADEL mu magambo ahinnye. Akaba icyo gihe ari wari uyihagarariye, ari n'umunyamakuru mu kinyamateka, ari nawe uyobora ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika, nacyo cyatangazaga amakuru ataragikristo gusa, cyatangazaga amakuru ajyanye n'imibereho myiza cyangwa mibi y'abaturage. Urumva rero ko muri uko kwibasira Kiliziya Gatolika, navuga ko batatse Padiri Wenceslas Munyeshyaka wari wabonye paruwasi hariya aho yari atuye, bataka abo babikira bari hano muri ntuza muri home muri kuva navuga mu aho ababikira n'abandi cyangwa abapadiri biherera badusabira muri kuva y'Imardre y'ababikira nyine de Benedictine Bisofu bakoraga Isofu mu Rwanda, donc barafite mezomeri yabo ya hano mu Bubiligi. Abo bantu kubibasira byagaragaraga neza ko ari mu rwego rwo kugira ngo Kiliziya Gatolika bayitere, cyane cyane ko bari bamaze kwica umutwe, bica abasenyeri bose bari Kabgayi, harimo Ruzindana Joseph musenyeri wa diocese ya Byumba, akabamo archevêque wa Kigali Vincent Nsengiyumva, akabamo na Tadeyo Nsengiyumva wari musenyeri wa Kabgayi, na musenyeri Gasabwoya, yewe na superieur wa Josephite wa congregation y'abafrere ba Josephite nawe wari Kabgayi. Abo Gasabwoya na Nsinga, bo bitaga Nsinga, abo bari abatutsi bapfanye n'abandi nabo basenyeri bavuga ko ari abahutu, n'abapadiri bari abahutu. Ariko muri abo bapadiri bavuga ko ari abahutu harimo nabo bafite nabo icyo bapfana n'abatutsi, nka Padiri Rwabirinda Jean Marie Vianney. Ni ukuvuga ko Kagame yari yibasiye Kiliziya Gatolika, FPR ikaba yari yibasiye Kiliziya Gatolika, iyihora yuko mu 1959 hari musenyeri Perode André Perode w'Umusuwisi, hari n'Umubirigi, tari umuhutu ntawe n'umututsi, wari watinyutse kwandika ibarwa y'urukundo bitaga la lettre de pour la charité, asobanura yuko mu bana b'Imana nta mwana w'Imana ugomba guha kundi cyangwa ngo amukolonize cyangwa se ngo amukandagire ugakanu, nk'uko byari bimeze ingoma ya cyami yari yashyize mu bucakara abahutu bo mu Rwanda. Kiliziya Gatolika rero baje bayirwaye inzika, ni ukuvuga ko batashoboye guca umutwe nk'uko babisha muri Kabgayi, bakabica hariga kurazo, bakica abasenyeri nako bakica abapadiri bose bo muri diocese ya Byumba, bose barapfuye, harimo n'aba mu Espanyol Vermajo uwo wari ku Kisaro. Ni ukuvuga ko Kiliziya Gatolika FPR yaje yayibasiye, n'ubu kandi kugeza uyu munsi iracyayibasira. Muzi neza ko hari abapadiri b'abazungu batishwa ariko birukanwe mu Rwanda, hari yewe na ba Madeleine Rafin nawe yari wihaye Imana ariko atari umupadiri, yari ni bababikira bavuga ngo ni abakobwa ba musenyeri, nawe nuko baramwirukanye mu Rwanda. Birukanye abapadiri benshi nka Abel Russe nawe wari muri diocese ya Gikongoro akorana na Misago, nawe baramwirukana. Mbese bagerageza Kiliziya Gatolika kwica amaguru n'amaboko bashoboye kose. Noneho n'igihe cyo guhamba abasenyeri kigeze, abo biciwe i Kabgayi bagombaga kubahamba muri 1995. Leta y'u Rwanda irabyanga, no kugeza n'uyu munsi ntabwo bigeze bahambwa bikurikije umuhango wa Kiliziya Gatolika. Ni muri urwo rwego ronye nabonye bakomeza kwibasira Wenceslas Munyeshyaka, bitwaje ko yari umupadiri w'umujene wari kuri Sainte Famille, akaba barahateye amabombe bakica impunzi zari zahungiye, kandi bikozwe na FPR kuko ntabwo ari abafari bari kwitera bombe. Kuko nibutse neza ko Eglise Sainte Famille, Paroisse Sainte Famille iri kuri Rond-Point y'i Kigali, iyo uzamutse gato muri metero zitajyana no kuri 200 ubu ugeze kuri Ministère de la Défense. Ntabwo ari abasirikare ba Habyarimana bari kwirasaho, ni ukuvuga ko FPR yarashaho, kandi bari bazi neza ko kuri Sainte Famille ni ahantu hagaragara cyane, uri ku Kacyiru aho FPR yari iri, uri ku Kimihurura aho FPR yari iri, washobora kuba hareba neza mu babaza umujyi wa Kigali. Ni ukuvuga rero ko rwose FPR, ubutegetsi bwa FPR kugeza n'uyu munsi
bwakomeje kwibasira kiliziya gatolika, akaba ari no muri urwo rwego nta abandi bapadiri barenganye baba Joseph Ndagijimana, wenda turabigarukaho nyuma. Nabampagara hano kugira ngo no gufata ijambo umwanya munini kugira ngo tugende twakuranwa na mugenzi wanjye Jean Marie Vianney Ndagijimana. Urakoze, nabampagarariye. Urakoze bwana Matata rwose kubwo busesenguzi udukoreye kandi burumvikana neza, unaduhaye nawe ubuhamya bundi bwerekana rwose ko kiriya kibazo cya Padiri Munyeshyaka yahuye nacyo mu Faransa cyane rwa rubanza ko warukurikiranye kuva rugitangira kugeza ubu ngubu, ukaba nawe unejerijwe nuko rurangiye neza. Ngaruke no kuri gato kuri bwana Ndagijimana Jean Marie Vianney, ndagira ngo nkubaze kubyerekeranye n'uburyo abari batanze ibirego ku buryo mbega urundi ruhande nyine rutishimiye imirangize y'uru rubanza, rutishimiye kino cyemezo nyine cy'uru rukiko rusesa imanza, icyo bo babivugaho. Rwose nari nifuje ko hagira umwe muri bo waza hano tukaganira nawe rwose bakatubwira uko bitekereza, bakatubwira icyo bitekerezaho, ariko kugeza ubu ngubu narinze ntangira ikiganiro ntarabona waza nyine kugira ngo nyine tungurane ibitekerezo. Ariko nagiye nko ku rubuga rwa Collectif de Parti Civile Rwanda, ni urubuga rwa internet, aho bavugaga bati affaire Munyeshyaka, le pourvoi en cassation est rejeté. Rwose ni nyandiko nyine basohoye bakimara nyine kumenya nyine kira cyemezo cy'urukiko rusesa imanza, bavuga ati rwose ati nkuko twabitinyaga, ati tumaze kumenya ko twikuye muri AFP nyine muri Agence France Presse nyine irabiro ntaramakuru y'Ubufaransa, ko tumaze kumenya ko ubujurire bwacu mu rukiko rusesa imanza nyine twari nyine twajuriye turega Padiri Munyeshyaka Wenceslas ko ubwo bujurire bwacu bwatesheje agaciro. Ati icyo cyemezo nubwo nyine kitadutunguye, atari ko kiduteye ikintu kimeze nkaho kidusigaye rwose kitatunyuze muri makeya. Avuga ati rero nkatwe rwose abantu bacitse ku icumu, cyane cyane abantu barokoke kuri kiliziya ya mutagatifu y'umuryango mutagatifu nyine Sainte Famille Kigali, ati rwose bazaguma basigare bumva ko ubu nta butabera babonye rwose. Ati nabo nuko, ati kimwe nabo rero kandi natwe nyine nka Collectif de Parti Civile natwe turumva ko Padiri Munyeshyaka yagombye rwose kwisobanura imbere y'inkiko z'Ubufaransa, noneho nyine akisobanura nyine kubera ngo yari nyine yarakurikiranweho. Avuga ati bya byose birangiye bigaragaye ko yaba barike yaba rucamanza bose bavuze ko nta mpamvu zihari zo kumukurikirana, kuko bigaragara ko habuze nyine ibimenyetso byerekeranye n'ukuntu nyine yakurikiranwa imbere y'inkiko ku byaha yakekwagaho. Ati nyamara rwose mu mwaka wa 2006 ati Padiri Munyeshyaka yari yacira urubanza rwose, ndetse mu rubanza nyine icyarimwe nyine arucirwa rimwe na General Laurent Munyakazi. Ati icyo gihe nyine bakavuga ko ngo icyo gihe ngo bari babaciriye urubanza rwo gufungwa burundu. Ati abantu bakavuga bavuga bati umuntu yakwibaza niba koko inahangaha ukuri gusa nkaho mbega gupfukiranwe, mu gihe hakurigiriya nyine mu Rwanda ho usanga nyine baramaze gucira urwo rubanza, baramucira urubanza. Ati ko biri kose bigaragara ko nyine ibintu nyine bigiye guhinduka. Ati twibutse gusa ko ikirego cya mbere cyari nyine cyatanzwe, kirega nyine Munyeshyaka cyatanzwe muri 1995. Ati biragaragara ko hagombye imyaka 24 kugira ngo birangire nyine nta kibaye, nta rubanza rubayeho. Ati rero rwose ni impamvu yatuma twongera kuvuga rwose twamaganira kure uku kuntu ubucamanza bw'Ubufaransa cyangwa se ubutabera bw'Ubufaransa bugenda buzenuka, bugenda buhoro muri makeya. Nuko muri make bona rwose batishimiye uburyo urubanza rurangijwe,
ndetse bakavuga bati hari n'abandi bategereje nabo ngo barimo kugenda ngo bakoresha inzego bakoresha mbega uburenganzira nabo bafite bwo kujurira bwose, bakavuga ngo witwa Claude Muhayimana, Laurent Mukibaruta, Sostene Munyemana, nabo nuko ngo bagenda nyine bajurira bongera bajurira kuri bo ngo nyine munere yaba bagize collectif de partie civile Rwanda, bo bavuga ko ibyo aba nyine baregwa cyangwa se bakurikiranweho nyine bakoresha muri byo kujurira ko ngo ari buryo guta igihe mu by'ukuri. Ibyo bikaba byasinywe n'uwitwa Alain Gauthier, perezida wa collectif de partie civile Rwanda CPCR. Nagira ngo rwose bwana ambasaderi ngaruke nkubaze ikibazo rwose, imibonere nk'iyingiyi wowe, imyumvire nk'iyingiyi ubona iragutangaje cyangwa se wowe urayibona ute bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana? Urakoze. Hari icyo ngira ngo mvuge wenda, ariko mbaje gushimira Maître Cikuru kuko rwose yatanze ibisobanuro byiza kandi byuzuye. Ariko hari akantu gato ngira ngo nkosoreho. Uravuze uti bagotiye Alain Gauthier, turamuzi twese. Alain Gauthier ni umugabo w'umunyarwandakazi mushiki wacu witwa Dafroza. Uwo Dafroza rero akaba ari mushiki cyangwa mubyara wa General James Kabarebe. Turabizi ko bombi bakora bahembwa. Babonye n'ikidari Perezida Kagame yabanditse ikidari, murabyibuka, ndumva ari umwaka ushize cyangwa umwaka babambitse ibidari ngo kubera ko barwanya abajenosideri. Bari abantu rero bakorera ishema ryabo, ni nabo bashatse kutubuza gusoma misa yo kwibuka abiciwe i Gakurazo. Uwo Alain Gauthier, icyo ni ikintu mugomba kumenya. Alain Gauthier muri 2017 twashatse gukora misa, nako twageze aho turayikora koko, misa yo gusabira abasenyeri, abapadiri n'abandi bihaye Imana, n'umwana Sheja, umwana wa Madamu Esperance Mukashema, uko tubikora buri mwaka. Alain Gauthier atera kwa Musenyeri Wirensi amubwira ko abo bantu bagiye gusoma iyo misa, basabye iyo misa, ari abajenosideri ko bahakana jenoside. Uretse ko byamunaniye, naho yaratsinzwe araceceka nta nicyo bivuzeho. Natwe twamufuye isoni, twanga kumutamaza hanze, ariko yarabikoze. Ubuntu rero ujya gusabota misa ngo kugira ngo hatagira uvuga ko Kagame n'ingabo ze za FPR zisha abantu, urumva ko uwo muntu ntabwo ari ku ruhande rw'ubutabera. Ni umuntu umeze umuhigi nabwo ubihemberwa, kugira ngo abantu bose leta y'u Rwanda idashaka bafungwe, ari nubwo dutinya ko bashobora no kuzagira aho bakajya bicisha n'abantu. Ubwo rero ikindi nakongeraho nuko mu by'ukuri ntidukeke ko ngo urukiko rutize ibirego. Byarizwe, ankete zarakozwe, ibyaregwaga Padiri Munyeshyaka, inkiko zo mu Bufaransa zarabyize. Uretse uru rukiko nyine rwa nyuma cassation, kuko siko kazi karwo, rwo rureba niba amategeko n'imicire y'urubanza yaragenze neza. Ariko izi nkiko zize ibirego, zikora nkete, noneho zisanga bya birego barega Padiri Munyeshyaka bidafashe. Icyo gihe rero basanze bidafashe, nta nubwo birirwa bati igihe ngo hagiye kuba imanza zamara imyaka yindi, bahita bavuga non lieu. Nuko byagenze kugeza aho bigiriye mu rukiko rw'ubujurire kabiri kose, barongera barajurira bijya muri cour de cassation. Noneho ejo rero nicyo cyemezo cyafashwe ko izo nkiko zari zifite ukuri, ko ahubwo abareze Padiri Munyeshyaka ari bo bareze ku bintu bidafatitse. Ikindi uravuze ngo bamucira urubanza mu Rwanda, ndagira ngo mbabwire ko itariki ya 16 yewe no muri ruriya rubanza byanditsemo mu kwezi kwa 11 nk'uku twatangira ejo muri 2006. Urukiko rukuru rwa gisirikare, kuko ni rwo rwari rushinzwe gukurikirana Padiri Munyeshyaka rw'i Kigali hari i Nyamirambo, rwasanze ibirego Padiri aregwa nta fatizo
nta remezo bifite baca urubanza babimuhanaguraho naguciye mu ijambo ubundi padiri Munyeshyaka yaciye urubanza n'urukiko rwa gisirikare kubera iki ko ari umusivile ibyo ngibyo ni ibyerekeye ni procedure zo mu Rwanda hari ubwo bakora ibyo bashatse ibyagombye kujya mu gisirikare ntibijyamo ibindi bakabijyana mu gisirikare ntabwo ushobora kubera ko nyine bamuriganaga na wa wundi wari umusirikare munyakazi babaregeraga hamwe ariko baza gusanga padiri we nta kigaragaza ko yigize akora ubwicanyi muri jenoside bamuhanaguraho icyaha iyo urwo rubanza rwaciwe rutyo mu Bufaransa narwo barugarutseho bavuga bati uriya muntu yararezwe mu Rwanda aregwa ko yakoze jenoside aregwa ko yaba yarafashe abagore ku ngufu ibyo byose inkiko zo mu Rwanda zasanze nta fatizo bifite none se ko deba iriya CPCP iranuza ya collectif de partis civils en français ivuga ko ngo 2006 2006 ngo yabaye condamné à perpétuité none se ariyo CPCR iyoborwa n'umuntu w'umwarimu utazi iby'amategeko umucanshuro gusa ukorera ingoma ya Kagame na cour de cassation yo mu Bufaransa ivuga ko padiri yahanaguyeho ibyaha wakwemera ndi twemera ubuki wenda batataraza kugira icyo yongeraho ariko ibyo ari byo byose rega niyo batari gukurikiza ibyo by'Ikigali yego ibirego yarezwe ino abaje gutanga ubuhamya abagize bate abakiko nako abacamanza bo mu Bufaransa ntabwo ari abana n'abantu bafite experience ndende cyane icyo nahamya kindi nuko buriya hagiye gutangira kampanye yindi yo kurwanya Ubufaransa kuko ntabwo mu Rwanda bemera ko ubucamanza yigenga cyane cyane ubwo muri ibi bihugu turimo ntabwo bemera ko bugomba kwigenga bifuza ko bakurikiza ibyifuzo bya politike ya leta y'u Rwanda ahangaha niho navuga nti abakeka ko Ubufaransa uzajya bukomera amashyi Kagame ibyo ashatse byose bikaba ibyo Alain Gauthier na Dafroza bashatse bikaba ibyo FIDH cyangwa LICA cyangwa andi mashyirahamwe yo mu Bufaransa akorera leta y'u Rwanda bashaka ngo nibyo bizakorwa muri iki gihugu baribeshya wenda abacamanza bamwe bazibeshya bazakora ibitego ariko muri rusange abo mu Rwanda natwe twese tumenya ko ubucamanza bwo mu Bufaransa bwigenga ntabwo icyemezo baraye bafashe ntigishobora guhinduka cyanditse mu ikaramu y'umukara idafite n'ahantu itonyangana gusa kirakomeye ni icyemezo kandi gishobora no kuzagira ingaruka urabona Alain Gauthier atangiye kwandikamo ba Claude ba Sotene n'abandi bahuriye he n'urubanza rwa padiri Munyeshyaka ko uretse gushaka nyine guhonyora abantu kandi muri abo ngabo bavuze nabyo muzareba ntabwo bose bazacirwa urubanza bizaba kase kwa kuko nabibenza rwo kuko ni ibintu tuzi n'abantu tuzi babeshyewe n'abantu bose sinabihamye ariko ari nk'umwe narahirira sindi mvuga izina rye ariko kayenda yizi neza kandi azatsinda bakoze ndagira ngo mbere ko turakwapata tubazo tubiri gusa dutoya cyane iyo urebye se ukuntu nyine u Rwanda nyine ntabwo mu Kinyarwanda rwa deployer kuvuga rwashyizemo nyine uburyo uri mu Faransa reba madame Mushiki wabo uri nyine muri muryango mpuzamahanga w'ibihugu by'igifaransa urebe bari abantu baje muri Interpol urabareba hariya iyo efiyo ngiye wanyu mu Faransa abo bantu bose n'abandi bagaragara n'abatagaragara muri makiya ko tuzikoreza ko rwose ko ubutegetsi bw'u Rwanda budeploya busandaza abantu impande n'impande bagamije kureba ukuntu ikifuzo cyabo nyine cy'ubutegetsi bw'Ikigali byajya mu bikorwa ukareba ukuntu rwose umupadiri urubanza rwa padiri Munyeshyaka rurangiye rutarageze mu nkiko by'ukuri ndetse urabona kora kazo kambere urabona rwageze cyo kubona rwageze mu rukiko nibyo ntemera
rumaze imyaka 24 ruri mu nkiko. ibyo mvuga ari ukuba ko ntabwo igeze rubura ngo mubizi cyo ushaka kuvuga muri makeya Oya ariko se bajya kuburana kandi nta gihari ibirego ari ibififiko Yeah. ntabwo abacamanza nta gihe bafite cyo guta. aho nyine ko nyine tugeze mu bizigo ko nta mu cyukuri bagazaga ko ntabwo tubyihorera ibyo ngibyo kuko ibyo bari yabifuza si byo bikorwa hakurikizwa ukuri hagakurikizwa imyumvire y'abacamanza. Ntabwo ari Perezida Kagame, ntabwo ari Badege, ntabwo ari Louise Mushikiwabo, ntabwo ari Alain Gauthier, ntabwo ari Jean François Dupaquet. Ngira ngo mwitegereje mwasanga we yaturamye yacecetse, ariko buri yari gutegura article ndende cyane. Jean François Dupaquet kuko ni umunyamakuru rwose nawe ari mu nita abacanshuro bakorera leta y'u Rwanda hano mu Bufaransa. Umunsi bandeze zabyerekana ko ariko no kuvuga rero ko mu by'ukuri urubanza rwaciwe ibirego byarizwe abacamanza babitesha agaciro. Nta kindi cyagomba gukurikiraho rero nibyo. Noneho rero tubigerageje se nakura kuntu nyine byagenze mu rubanza rw'indege ya Habyarimana aho procureur yavuze ko nta bimenyetso afite bifatika byatuma nyine atangira dosiye nyine kugira ngo nyine akurikirane abakekwaho nyine ko bari hano iriya ndege byo kandi hano ukasanga no ubucamanza bw'Ufaransa no bwemeje ko nta bimenyetso nyine bifatika nyine byakomeza ko bakurikirana Padiri Munyeshyaka ndetse rwose ikibazo kikaba kirangiye burundu. Byo urabihuza gute uko kuntu twumva ko hasa nko kuvuza ku bucamanza bw'Ufaransa ibyo bintu urabihuza gute bwana ambasaderi? Ntaho bihuriye kandi ntabwo ari kimwe, ntabwo biri kuri niveau imwe. Yego urubanza rw'abarashe indege ya Perezida Habyarimana bakica abantu bari bayirimo bose harimo n'abafaransa batatu bari bayitwaye banashinzwe kuyikora. Yego urwo rubanza rwo ntirurajya mu nkiko, rwo rwaciye mu cyo bita juge d'instruction. Burya juge d'instruction mu Bufaransa ajya kumera nka procureur en fait. No kuvuga ko ntabwo yigeze avuga ngo urubanza ngo rurashyinguwe. Oya, ntabwo bwageze aho. We yavuze ko abona ugomba kujya kuri nolio arwoherereza wagombaga kwiga noneho niba rwajya mu nkiko koko. Ariko hagati aho ndagira ngo umenyeshe ko abo twita nyine les parties civiles imiryango y'abapfiriye muri iriya ndege yarashwe, ngiye mvuga ko yarashwe na FPR, ariko wayirashe wese agomba kubiryozwa y'abatari FPR. Imiryango yabo yahise ijurira mu cyo bita chambre d'instruction. Numva ubwo rero iyo muri instruction niho bazarebera niba koko umwanzuro wa juge d'instruction ari wo. Aba bajuriye batanze izindi mpamvu zigaragaza ko ibyo juge d'instruction yafashe ikimenyetso ko atari byo, ko bo bafite ibigaragaza ko urubanza rugomba gukomeza. Rero ntibikabatangaze urubanza rukomeje ukagera no muri cassation mbese nkuko na ruriha rwahageze. Abantu ntibabyitiranye, ntabwo ari kimwe. Ntabwo urw'indege ya Habyarimana ntirwashyinguwe, ruracyariho, ruracyakurikiranwa n'abarezi. Bakoze rwose bwa mutabu kajya harikana washatse kuvuga Ndagijimana yaravuze ubu ushaka kweterefona kugira ngo usobanure kurushaho. Reka gwijambo no ugasobanurira ko karo aje kuvuga mu kanya. Urakoze kunsubiza ijambo. Nagira ngo nibutse ko tariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere muri 2006 mu mwaka wa 2006 bamaze gucira urubanza General Munyakazi, bamushyizeho bamugeretseho Padiri Wenceslas Munyeshyaka, bavuga bafatanije mu kwica abatutsi kuri Sainte Famille hariya, cyangwa kubatanga cyangwa kubagambanira no kuzana interahamwe zize kubica. Twakoze itangazo mu kigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda, CRIR mu Gifaransa, Centre de lutte contre l'impunité et la justice au Rwanda. Dukora itangazo rifite numero 88. Urumva wenda tubaye dukomeje gato. Yego komeza mugarure. Matata avuze mu kwezi kwa mbere muri 2006. Ariko nyira kubwiye ko mu kwezi kwa 11
itariki ya 6 muri 2006 ni ukuvuga nyuma y'amezi 7 y'urwo rubanza Matata yavuze. Noneho urukiko rukuru rwa gisirikari kubyerekeye Padiri Munyeshyaka rwemeje ko ibirego yaregwaga byose bivuyeho kuko bigaragara ko yabeshyewe, ko bigaragara ko yaregwa bidafite ifatiro. Matata batwumva noneho usogarutse ni kuri radiyo ubumwe bari bampamagaye bagira ngo ndi libre babwiye ko navuze mukanya gose ko tugiye tukora mukanya ariko nagiye kugira ko atagiye kuvuga ubanza ukaragize hanyuma ubwo turamusize izi niba yumvise umugere karari yavuze mukanya urabyumvise yuko ubwo batagiye mukanya ko mu byukuri hari urubanza nyine ari urukiko nyine rwisumbuyeho rwanje nyine kuvuga ko bagiye kumugira umwere. Reka tukureke komeza ibyo kuvuga muri makeya. Nasobanuraga ko mu rukiko rw'aho ngaho mu Faransa bavuze ko hari ibyaha abo bagutiye n'abandi bamuregaho ba Mwangavu, abo bantu bose bamurega. Nibutse ko abo bantu bose bamurega hagati abo bahunze u Rwanda, ubu basigaye ari impunzi hanze mu mahanga, nubwo bakomeje nyine gukorera regime ya Kagame. Wenceslas Munyeshyaka bamureganye ibyo bamuregaga mu Rwanda n'ibyo bamurega mu Faransa ni kuri abatanguranwa. Mwabonye ko no kumujyana muri cassation bari bagabanyijemo ibirwi. Umwaka bati tugiye kumurega ibi, abana ntabwo mu murege ibi ngibi kugira ngo kimwe n'ikidafata ikindi kizafata. Ni technique bakoresha mu Faransa kuvuga ngo l'intention de nuire. Ikinyenzi nuko bagomba kumugirira nabi. Ntabwo ari n'ubutabera bashaka, niko nyene nabivuga. Ni uburyo gusa bwo kugira ngo Kiliziya Gatolika bayice umutwe, bayice intege, bafashe abapadiri bayo bakabagira abajenosideri, bakabagira ko bakoze jenoside. Byose ariko bikaba biri inyuma yo kugira ngo bazinjire muri coffre fort ya Vatican ibaha amafaranga. Nkuko murasobanura ko bari abasirikare bari i Kigali bitwara nk'agatsiko k'amabandi, birumvikana ko ikintu cyose bakora baba bagerageza ibyo bitwa ngo indishyi, kuburanira indishyi. Ni amafaranga bo bashaka kugira ngo bazashyire mu mufuko wabo. Ni uburyo rero bwo kuba Kiliziya Gatolika ifite amafaranga, nidushobora kuyigira ko yakoze jenoside tuzarya amafaranga yayo. Ni nicyo kibashishikaje. Ntabwo ari ukuvuga ngo Kiliziya Gatolika yarishe, nabo barabizi neza ko Kiliziya Gatolika irengana, ariko kubera ko bo bafite wa mutima wa kibandi, ari abagangesteri, baravuga bati reka twebwe twatake umupadiri n'uyu twatake ababikira hariya, ku buryo Kiliziya Gatolika nkabo yatuvuge Musenye Papa iyo yibeshye akavuga ati koko Kiliziya Gatolika abapadiri bacu bakoze amahano, akajya gusaba imbabazi, mbese akagira intege nkeya. Ndakubwira neza ko ubu Vatican bayishyura za miliyoni z'amayero bamena mu kanwa kabari abantu bari. Babona ko ibyo kwiba muri Kongo ntibihabagije, n'ibyashyize Gatolika bagomba kubirya. Ari nacyo gituma abacuruzi bari abakabuga, abacuruzi benshi cyane bagiye bashyirwa ku rutonde rw'abajenosideri bazira gusa umutungo wabo. Ni icyo nacyo nagira ngo nkivugeho kugira ngo mwumve n'impamvu kwataka Kiliziya Gatolika nuko ari imwe navuga ko umutangabuhamya ukomeye, umutemojena, ni ukuvuga ko ni indorerezi, kandi bo baje gusenya, ntabwo baje kubaka. Kiliziya Gatolika rero yirubaka, ifite amashuri, ifite amavuriro n'ibiki byose. Mwabonye amategeko yose bagiye bakora ibishoboka byose kugira ngo babangamire Kiliziya. Porogaramu y'amashuri yari yarashyizweho na Kiliziya urebye na leta babyumvikanye ku gihe cy'Ababiligi cyo kwiga kugira ngo abana bajye muri vacances mu kwezi kwa 7 no kwa 8. Ibyo byose bagiye babivuyanga, none ubu bashaka no kuzabisubiraho. Hagati aho rero byatumye ireme ry'uburezi rigenda nabi, kuko abana bigaga muri conditions zitari. Mbese buriya butegetsi wagira ngo n'abantu bakora ibintu bitatekerejweho cyangwa byo guhimana. Nagira ngo ngaruke ko Wenceslas Munyeshyaka ibyaha bamuregaga mu Faransa aho ngaho ari byo bari bamugizeho umwere mu Rwanda, ariko ntabwo bamugize umwere ku byaha byose. Hari byo bamureganaga na General Munyakazi Laurent, yego ariko abo mu Faransa bakamurega ibindi, mu Rwanda bo babimugizeho umwere. Ibyo nabyumvise nanjye uyu munsi kikuru umwana marimo gusobanura icyatumye aho bashingiye icyemezo nyine batagiha agaciro, bagitesha agaciro icyo kirego cyabo bari bajyanye muri Cour de Cassation. Ngarutse rero gatoya ku Wenceslas Munyeshyaka ahurira
na General Laurent Munyakazi. Nibutse ko General Laurent Munyakazi ni umuntu inkotanyi zari zararambagije kwa kundi bavuga ngo bari baramushatseho ubwitso. Ushobora no kubivuga ubu kubera ko yarapfuye yapfiriye muri prison. Nzi neza ko yapfuye arengana kuko nta kuntu yari gukorera inkotanyi narangiza ngo ajye kwica abatutsi. Ariko nanone ntiyashoboye guhagarika ubwicanyi bwakorewe abatutsi Kigali, mu mujyi wa Kigali cyane cyane ko ariho yakoreraga. Wenceslas Munyeshyaka bashatse kumushyiraho ngo yaje ngo gutwara abantu bari bahungiye kuri za Sainte Famille na hehe cyangwa muri Saint Paul, ngo Munyakazi yazaga kubatwara. Munyakazi inkotanyi zaramurambagije zijya kumukura muri Kongo, bamutumyeho umuntu buriya Karenzi Karake, ubu nawe ni general, cyo yarakiri colonel, na Munyakazi nawe ari colonel. Bajya kumukura muri Kongo aca muri Kenya Nairobi. Mbivuga muri communique numero 85 twakoze mu mwaka wa 2005 bakimara kumufata, kuko bamufashe mu kwezi kwa 9 mu mwaka wa 2005 gacaca zitangiye, afashwe na gacaca ya Rugenge hariya mu Kiyovu cy'abakene, ni naho bakoze iyo gacaca. N'urwo rubanza bamuregagamo ni urubanza rwa gacaca d'abord nirwo bafashe Munyakazi, ariko noneho bamucira mu nkiko mu rukiko rwa gisirikare, noneho bongeraho bomekaho Munyeshyaka utarafite ahuriye n'abasirikare, uretse ko i Kigali yari yarasabye abajandarume barinda impunzi zari zaraje kuri Sainte Famille. Munyeshyaka rero ni umuntu waranzwe no gutabara abatutsi, kujya kubavomera, kubashakira ibyo kurya, kubashakira inkwi zo gucana. Yakoze ibishoboka byose amanywa n'ijoro, ni umuntu utararuhukaga, utarasinzira. Bishije kurangiriza ku umwana w'imyaka 12 tujya gukora communique ya tariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2006, twaza communique numero 88 nasobanuraga hano, twakoze mu mwaka wa 2006. Twasobanuye ko hero di genocide bose inkotanyi zabikoreye, abantu bose bafashije abatutsi inkotanyi zabikoreye. Haraho nakoze akariste kabo, twa kuvuga mu magambo make yanerekana ko Munyeshyaka we nk'umuntu uhagarariye Kiliziya Gatolika baramwikomye, ariko hari n'abandi bantu bikomwe babahora gusa yuko ari abantu bakije abatutsi. Nabashyize kuri page ya 4 y'iri tangazo, yego, nsobanura yuko abo bantu bose bagejeje gufasha abatutsi inkotanyi zarabikoreye cyane, zibamerera nabi, ku buryo Padiri Joseph Ndagijimana we muvuze yafata ikiganiro cyose. Ni umuntu wakije abatutsi kuri paruwase ya Byimana, barafunze, afungiye impanga, afunzwe arengana. Undi muntu nawe navuga wafashije abacitse ku icumu, nako wafashije abatutsi mu gihe cy'intambara, ni aba bapadiri n'abasenyeri b'Ikabgayi, bahungiyeho n'abantu barenga 35,000. Inkotanyi zimaze kuhagera zarabafashe zibicaza mu mukungugu ku zuba, bigaragara mbese ko babasuzuguye bari bafashe nabi. Babajyana mu Ruhango, babakura mu Ruhango babazaniga kurazo, barabica tariki ya 5 z'ukwezi kwa 6 mu 1994. Abo nabo reka mbasimbuke nasobanuraga ko ngako nari maze kubavugaho mu kanya. Baragenda bafata abakopera bo muri abapadiri b'Abespanyol nabo bafashije abatutsi. Uriya Père Vermajo Joachim Valmajo, uriya banyereje bamunyereje ku Kisaro muri Byumba, arabura. N'abapadiri bo ku Rwesero barabishe, kandi nabo bose bari bagiye bakira abantu b'impunzi. Hari abakopera b'Ababiligi nako b'Abespanyol biciwe mu Ruhengeri, nabo bari baraje gufasha abanyarwanda. Urumva ko abantu bari muri bakoraga Médecins du Monde. Abo nabo singiye kuvuga amazina yabo kugira ngo nihutishe. Hari umupadiri w'umunyakanada witwa Gipina wakoreraga muri paruwasi ya Kampanga rugurira muri Kinigi. Uwo nawe baje kumwica tariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 muri 1997. Hari umudamu nawe navuga ko maze nka musenyeri, ntabwo yari umubikira, ariko yakoreraga Imana. Ni babagore ni babakobwa bavuga ko ari abakobwa ba musenyeri, akaza yayoboraga ishuri ry'Umuramba, ishuri ry'Umuramba muri commune Satkins.
witwa Great Bosman. Uwo nawe bamwishe mu ijoro ry'itariki ya 27 na 28 tariki ya 28 z'ukwezi kwa kane muri 1994. Uwo nawe baramwishe, kandi nawe ni ba bantu bafashaga abatutsi, yavugaga ikinyarwanda kuturusha twese. Uwo nawe bamwishe kubera ko yabona ukuntu barimo kwica abaturage, nawe akaba ari umuntu navuga wari uhereye kuri Kiliziya Gatolika. Hari umupadiri ukomeye cyane w'umukroate witwaga Robert Kurikivieko, wari intuza wa ekonome w'Ikabgayi wa diocese do Kabgayi, akaba yaratuye ku Kivumu. Uwo nawe bamwiciye Kigali tariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere muri 1998. Urumva yari umukroate. Hakaba hari umuntu witwa Karekezi Jean Marie Vianney yarakuriye abasokuriste, uyu yatunze abatutsi mu mujyi wa Kigali bakomerekaga hirya no hino abajyana mu bitaro. Urumva ko nawe ni umuntu wakoze akazi ko gutabara, nayo yafunzwe imyaka irenga avamo narwaye. Hari abantu 30 abo bita les volontaires du CICR, ni abantu bafashije za mpunzi z'Ikabgayi 35,000 byari bihari. Abo bantu ko ari 30 Inkotanyi zabafashe zigiye kubica, sinzi ukuntu hari umuzungu wabimenye avuza akamo, barabareka ariko barabafunze, bafunzwe imyaka myinshi cyane. Bamwe banapfiramo muri prison. Urumva n'abafrontiere 30 ba CICR, donc ba Croix Rouge International. Hari umusaza mwiza cyane witwa Senyumva Fideli, bakunda kumwita Castro, yahoze kera aririmba muri orchestre Impala. Uyu nguyu yafatanije na Simpunga Loizi na Marc Vaiteri bashyiraho uhome, bashyiraho orphelinat 3 i Kigali, i Nyanza no ku Kivu. Aba nabo byarangiye Marc Vaiteri bamubujije kujya mu Rwanda, Aloizi bamufunze inshuro 5, Aloizi Simpunga bamufunze inshuro 5, Senyumva Fideli yafunzwe imyaka 5, aza gusohokamo rumwera. Ariko aba bari barafashije cyane impunzi, abana barokotse babaga kwa Marc Vaiteri hariya ku Gitega, bamaze kubatera bombe inzu yabisenyutse, bahungira kwa Senyumva Fideli warutuye munsi yaho, barabaturanyi babo. Aba bose ni abantu bagiye bafasha. Undi muntu nawe wafashije abatutsi ni General Rusatira Leonidas, wanafashije mu yafashijemo harimo na Nsanzuwera François Xavier wari procureur w'i Kigali, nawe wari wahigoga cyane n'interahamwe. Uyu General Rusatira baramufungishije hano mu Bubiligi, dukora imyigaragambyo tugeza kumukuza muri prison cyangwa na Karade Ponta aza kumureba, nawe asanga arengana baramufungura. Ariko barakomeje baramuhiga muri Gacaca ku buryo n'inzu ye mu Rwanda bayiteje cyamunara. Uwo nawe n'undi muntu wakije abatutsi kumugaragara, iwe mu rugo yari afite abatutsi barengeje 20, kuburyo agombye gukodesha bisi na Daihatsu kugira ngo abambutse abacishe kuri bariyeri yo ku Giti cy'inyoni abageze hakurya muri Gitarama. Abo barimo witwaga Yakaremye Jean Bosco w'inshuti ye, akaba n'inshuti yanjye, akaba yambyara umwana mu Hatise muri Canada. Aba bose n'abantu batanga ubuhamya bw'ukuntu General Rusatira tagiye mu bwicanyi, ahubwo yacishije abatutsi batagira uko bangana. Hanyuma hari na Gitenisi nawe baramwikoreye tariki ya 6 z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka wa 2005, nawe bamufatiye i Kigali kuri aeroport, haciye naho mu gihe umugenocide. Ababirigi baza ku mwaka kwazi nakaburanira inaha, nta rubanza rwigeze rubaho rwabaye nka biriya bya Padiri Wenceslas Munyeshyaka, nabo basanze bamureka icyuka. Ibya bindi by'ubugome, bya bindi by'inzangano FPR ikomeje gushaka kuri Kiliziya Gatolika no ku bantu bihaye Imana. Numva n'abampagarariye ahangaha rwose yego. Hari n'abandi rero bagize babitwa bantuza ba Gahururu Jeanne Pumuseni bari mu Budage, nabo bagenda basobanura ukuntu Wenceslas Munyeshyaka ari umuntu w'umugabo. Aloizi Simpunga nawe yamutanzeho ubuhamya, nawe avuga ko ari umuntu w'umugabo. Wenceslas Munyeshyaka ni umuntu uzahabwa umudari wishimwe umunsi Inkotanyi zavuyeho, ba Mike banuza ba Pierre Peyan bari abasharona na bose n'abantu n'abafaransa, n'abantu bazahabwa umudari umunsi le peuple rwanda, umunsi abanyarwanda bazaba bavuye mu bucakara bw'agatsiko kaba Kagame kabafunze kaci kakaba karabigarura. Ubwo banagira ngo basabe yuko nge nava mu kiganiro, ndumva mugenzi wanjye aza kugisoza Jean Marie Vianney Ndagijimana kugira ngo nitabe kuri radio yindi bampamagaye, twari twumvikanye ko za kubasanga mu kiganiro. Urakoze Bwana Matata rwose kubwo buhamya uduhaye n'ibisobanuro birambuye utugejejeho. Rwose nagira ngo mbere yo kugenda mukanyivuze ibyerekeranye n'abapadiri nyine bagiye barenganwa
ndetse bamwe bakarenganwa kandi ubwo barahagaze ku bantu binyibukije abantu bari Kabgayi hariya cyane cyane icyo gihe hari abakene n'abafaratiri batari abapadiri rwose n'abapadiri dare bari bahari barinze abantu bagera nyine ku bihumbi 70 byarokokeye nyine hari Kabgayi. Ariko ndakubwiye ko rwose muri bo mwabo bantu barokokeye Kabgayi hari abantu bahindukiye bajya barega rwose abo bantu babarinze babagaburiye batumye babaho bakoze uko bashoboye kugira ngo badapfa. Yego ntabwo twakana ko hari abagiye nyine bahagwa bagwi Kabgayi rwose barogwemo interahamwe zikahafata abantu kimwe na kuri nyine twavugaga abantu bagiye nyine bagwa kuri cette famille kandi nyine Padiri Munyeshyaka hari kuko nyine byagaragaye mu kanya k'urukiko nyine rwagaragaje ko nta kuntu yari kubigenza kugira ngo abarinde abo nabo bikabwaye nabo rero hari abahaguye koko ariko nyine bigaragara ko aba bapadiri n'abafaratiri bari bahari babarindaga ahubwo babahaga ibyangombwa batumaga nyine baramuka nawe nta bari kubigenza kugira ngo abantu nyine babeho bikwicwa n'interahamwe. Ariko abantu barahindukiye bamwe mu bo barinze barahindukira rwose batanga ubuhamya barabariga ngo bicishije bene wabo bituma rwose bacibwa imanza ku buryo bamwe ubu ngubu sinavuga amazina yabo ariko ndabazi bari aho ngaho nyine baraciriwe imanza bamwe baciwe gufungwa burundu abandi baciriwe imyaka 90 ku buryo rwose icyo ni ikintu giteye ikibazo giteye kwibaza ariko n'ibintu nyine byabayeho muri kiriya gihugu kandi bigikomeza. Ndagira ngo rwose ngushimire uko kuntu nyine wadufashije muri kino kiganiro kandi tunakureke nyine ujye gufasha nabo bandi nabo rwose ubahe kubwo buhamya bwawe n'ubwo bunaribonye bwawe. Uramuke neza rero ubwo naho ubutaha cyo rwose mukomere kandi mwese Imana ibahamutse muhora n'Imana. Ndagira ngo dusobanurira Bwandagije Imana ndagira ngo rwose mubaze ikibazo cya nyuma kugira ngo nyine tunasoza ikiganiro kubera ko gripe inamire nawe rwose nababeshya ambwire we icyo yumva rwose yabona akuye nk'umwanzuro mbega w'uru rubanza we arumva muri makeya uru rubanza Bwandagije Imana urumva uru rubanza rugusigiye iki urabona ruguhaye hari ikizere ruguha kuko ibintu bizagenda neza kurushaho mu minsi iri imbere rwose muri makeya isomo wumva waba ukuye muri uru rubanza ni irihe Bwandagije Imana Jean Marie Vianney? Ntabwo namenya ikizakurikiraho ariko ngewe mvanyemo ibitekerezo bibiri. Icya mbere ni uko bigaragaje ko ubucamanza bwo mu Bufaransa bwigenga ko butavogerwa kandi niyo ugerageje kubwivangamo ukabuvogera hari aho bugera bukakurusha ingufu waba umutegetsi w'umufaransa waba umunyamahanga waba iriya miryango ivuga ko irengera ibiremwamuntu. Iyo bashatse kubyivangamo cyane abacamanza baravuga bati stop nimuri tureke dukora akazi kacu. Kuri rubanza rwa Padiri Munyeshyaka babigaragaje kandi tugomba kubyishimira. Ikindi rero byagiraho ingaruka ni mu mibanire y'u Rwanda n'Ubufaransa kuko ntabwo bizahagararira hariya imyifatire y'ubutegetsi bwo mu Rwanda turayizi buriya bagiye gutangira kuvuga ko Ubufaransa bwapfobeje jenoside ko barekuye umwicanyi ko batakurikije amategeko ko basuzuguye abaresikape abacitse ku icumu y'abatutsi ko n'ibindi byinshi. Ingaruka rero nuko iyo jurisprudence izahama bigaragaze ko umuntu wese urezwe jenoside atari uko aba yarayikoze ko umuntu wese uje gutanga ubuhamya ubwo buhamya butaba ari bwo nécessairement kuko hari abafashwe babeshya no mu bya Padiri Munyeshyaka. Ariko ndagira ngo ngaruke gato ku byo umuvandimwe wanjye Joseph Matata avuga. Ndagira ngo nanjye mpamye koko ko i Kigali mu butegetsi bwa FPR nabo bukorana nabo ntabwo bakunda ko uwaba yaragize uruhare mu guhagarika ubwicanyi bw'abatutsi mu Rwanda agaragara cyangwa akamenyekana cyangwa akaba yasingizwa. Bigaragazwa ku mpande nyinshi. Matata yavuze bari abapadiri avuga bihaye Imana abandi bagiye babeshyerwa ngo bakoze jenoside kandi ahubwo baratanze ubuzima bwabo kugira ngo barebe ko bakiza abatutsi benshi n'abahutu bahohoterwa muri cya gihe abo bose bakabizira kugira ngo
bataba intwari. Intwari itangwa kuguha ubutwari bitangwa na FPR. Ntabwo bemera ko umuntu aba intwari abisabiwe n'abo yakijije. Ingero ni nyinshi, reka mbahe nanjye ingero nk'eshatu. Yego. Ndahera ku Mana. Imana ingiye yaturemye, ingiye itubeshejeho. Ubutegetsi bwa FPR bakoresheje ijwi ry'umuntu witwa Jean Damascene Bizimana bwageze aho bwiyama abanyarwanda ko batazongera kuvuga ko bakijijwe n'Imana, ko barokowe n'Imana. Bizimana uyobora CNLG yabivuze muri disikuru ari imbere y'abantu benshi abwira abacitse ku icumu b'abatutsi ko batagomba kongera gushimira Imana kuko atari yo yabarokoye, ko bagomba kujya bashimira FPR kuko niyo yonyine yakije abatutsi. Murumva icyo bishaka kuvuga. Noneho rero iyo umuntu abujije abacitse ku icumu gushimira Imana, ntabwo bamwemerera ko ashimira Paul Rusesabagina wakirije abantu muri Milikoline, nubwo yafashijwe na Minuar agafashwa n'abasirikare b'u Rwanda, ariko yagize uruhari rwe. Hashoboraga kuba hari undi muntu wenda akagambanira abo batutsi n'abahutu bari bahihishe, bari bafite abashaka kubica, akabagambanira bagapfa. We siko yabigenje. Yafashije abari bahari, abashakira ababarinda, abashakira ibiryo, abashakira amazi, abashakira ibyo kubatunga mu gihe cyose bari bahari. Nubwo nyuma havuyemo bamwe bakajya kubeshya ibintu nk'ibi, ariko twese twabizi kandi twabimenye. No muri 1994 Paul yari i Kigali, twarabonanye, abantu bose bambwira bati, abatutsi bambwira bati, uriya mugabo ibintu yadukoreye ntabwo n'Imana yari kubishobora. Muzi Ubufaransa ibyo bwakoze. Ubufaransa niyo bwaba bwarakoze amakosa ko yaba ngana kose, uretse ko njye ntanayazi, nari ambasaderi mu Bufaransa imyaka 4 yose. Ubufaransa nicyo gihugu cyonyine cyo muri bice by'i Buraya bafashijwe n'ibihugu byo muri Afurika bimwe na bimwe, babyumvishije ko bakeneye imfashanyo, bajya mu Rwanda. Abana b'abasirikare b'Abafaransa n'ibihugu bimwe na bimwe nka Senegal n'ibindi bajya mu Rwanda, baragenda bakiza abanyarwanda benshi, cyane cyane abatutsi bahigwaga n'interahamwe. Interahamwe bazambura intwaro, barazihashya, nyinshi zirahunga, izindi ziraceceka cyangwa zirihisha. Abafaransa bakirije abatutsi benshi, ngewe nabivuga kuko mfite benshi mu muryango wanjye bari barahungiye Nyarushishi, bavuye kuri stade, bakijijwe n'Abafaransa. N'abandi benshi ngeragiye Cyangugu igihe izo mpunzi zari Nyarushishi, nabonanye nabo, nganira n'abari batumwe bavuye Nyarushishi baje kubonana natwe. Delegation yari ivuye i Kigali, batubwira ibyo Abafaransa babakoreraga, batubwira ukuntu babakijije. Abandi bakatubwira bati, twe bagiye kudutoragura mu mashyamba no mu bishanga aho twari twihishe, nicyo kitubeshejeho, baratugaburira, baratuvura. Ariko murebe iby'u Rwanda rwituye Ubufaransa, kubera ko badashaka ko amateka yandika ko hari igihugu cyakije abatutsi kurusha FPR, kuko FPR ivuga ko nyine n'Imana ntacyo yakoze, ko niyo yakije abantu. Ikindi kigaragaza ibyo Matata avuze ko mu by'ukuri FPR yibasiye Kiliziya Gatolika. Yego. Ndagira ngo mbabwire ikintu nibutse cyabaye ntibereye ngewe mu kwezi kwa 8 muri 1994. Twari twaratangiye guverinoma nari ndimwo, twari twaratangiye kujya dusura za prefecture hirya no hino. Noneho umunsi uza kugera tujya gusura Butare. I Butare habaye ibice bibiri by'ibiganiro. Twabaje kubonana aho bitaga nyine abahagarariye rubanda, barimo abasivili, harimo abaprofeseri bamwe na bamwe, abambarutso bari baracitse ku icumu, na Musenyeri Gahamanyi yari ahari icyo gihe. Twari twicaranye mu cyumba harya kuri komine ya Ngoma, turi hamwe, ubwo yari umusenyeri w'inshuti yanjye. Noneho ubwo twe twari twinjiye imbere, Perezida wa Repubulika Bizimungu, Premier Ministre Twagiramungu na General Kagame bo baza nyuma. Niko byagendaga, bazaga nyuma, twe twamaze kwicara. Barazana, nicaye ku ntebe ya mbere rwose. Noneho binjiye bagenda baramutsa abantu, twe duhagaze imbere ku ntebe ya mbere. Abaminisitiri nitwe twari turi imbere, turi hamwe n'abandi banyacyubahwa
abanyakubahwa nka Musenyeri Gahamanyi ari ibumoso bwanjye, umuryango wo kwinjiramo wari iburyo. Araza Bizimungu araturamutsa, ageze kuri Gahamanyi aramuhobera, avugana gato arakomeza. Premier Ministre Twagiramungu nawe araturamutsa, ageze kuri Gahamanyi nawe barahobera kuko ntibari baherukanye. Kagame yarinjiye niwe waje abakurikira, aramutsa uwa mbere wa kabiri amakaboko, nanjye turamukanya. Ageze kuri Gahamanyi wari uruhande rwanjye dukurikiranye neza, arashyira amaboko ye inyuma y'umugongo, ntiyamuramutsa, aramutsa ukurikiyeho. ariko twumvikane kameme icya mbere cyo twumvikane ibyegeye protocole. Urumva ko hari habanje kwinjira premier ministre vice president wari yuza ikindi kibazo cya protocole tikiorere, noneho arazara gusuhuza, ageze kuri Gahamanyi aramusimbuka ntiyamusuhuza kugira ngo byumvikane neza. Gusimbuka gusa yashyize amaboko ye mu mugongo amucaho ntiyamuramutsa, ahekenya amenyo amutuka gahanga urabyimba, uranyumva. Gahamanyi tuzi uyu wari Musenyeri wa Butare, Gahamanyi tuzi, Gahamanyi Musenyeri wa Butare murumuna wa Kayihura. Birakomeye. Komeza. Ntiyamuramutsa, amaze kugenda Gahamanyi arandeba, arambwira ati ya nibiki, ndambwira nti tuzavugana. Yaje kundeba nyuma i Kigali turabiganira, arambwira ati uriya muntu urabona atazanyica. Nyuma yaho ngo bageze aho abantu bo mu Nkotanyi, ndumva ko wenda na Kayihura yabigiyemo, baje gusa n'abiyunga, ariko ubwo ngo yamuzizaga ko ngo atabashije gukiza Gicanda, kandi nyamara Inkotanyi zaraje zigakiza abantu b'abacuruzi i Butare n'imiryango yabo, zigasiga Gicanda. Musenyeri se yari afite ubuhe bushobozi bwo kujya nawe aho yari ari, wenda yakijwe n'abandi. Ariko rero niyo byaba byarabaye gutyo, wenda atarashoboye kubikora, umuntu akaza yakugeraho ntagukore no mu ntoki. Ibyo ngibyo ni ibintu by'amateka, muzabaze n'abariya bose bari bahari, muzabaze. Wenda Perezida Bizimungu ashobora kuba atarabibonye kuko yari akiramutsa abantu hirya, ariko ndakeka ko Premier Ministre yabimenye, niba atarabibonye uwo munsi, kubera ko we nawe yarakomeje ajya kuramutsa abantu. Nzi neza ko yari inshuti ya Gahamanyi Musenyeri agomba kuba yarabimubwiye. Njyewe icyo gihe nahise mbibwira n'abantu bo mu muryango wa Gahamanyi, ndababwira nti Musenyeri amerewe nabi, Vice President ari Kagame yanze kumukora mu ntoki. Hari abantu bo mu muryango b'inshuti zanjye, icyo gihe twari inshuti, nabibwiye. Icyo ni ikintu kigaragara. Umuntu araje, umusenyeri umwe uri muri icyo cyumba, niyo yaba afite icyamuziza, habe no kumukora mu ntoki. Ntabwo ari ukuvuga ngo yari hagati na Gahamanyi hari santimetero 20, kuko nanjye yaramaze kunkura mu ntoki akomeza. Icyo ni ikintu kigaragaza urwango Kagame ku giti cye na FPR bari bafitiye, kuko Kiliziya Gatolika mwabonye ukuntu bashatse kugaragaza Rusesabagina gati, babanje kumugira intwari, bamusaba no kujya i Kigali cyane cyane aho asohoreye ya filimi, noneho yanze bamuhindura umujenosideri. Ntabwo rero ibyo byagutangaza kubona abo bantu bose bagiye bafata batyo, bagera kuri Padiri Munyeshyaka wavuze ati garashe impunzi z'abatutsi zari zahungiye kuri Sainte Famille, akabibwira abanyamakuru bari mu Rwanda icyo gihe, akabivuga yemye. Uwo muntu bamufitiye inzika. Ndagira ngo nkubwire ko ahubwo tugomba kujya tubivuga, ntabwo tugomba kujya ducirira ibibi. Ejo ruriya rubanda rumaze gucibwa, hari abantu b'Inkotanyi banditse kuri za Facebook na Twitter, hari umwe narabifashe yaranditse ngo uriya muntu bari ngo il faut le liquider. Le liquider gute? Il faut le liquider. Avuga ngo Padiri Munyeshyaka ngo il faut le liquider, nuko ngo tugomba kumwica. Ejo urubanza rumaze gucibwa, tumaze kubishyira kuri Twitter no kuri Facebook, hari wanditse ngo il faut le liquider. Abo bantu kandi uwo ni umuntu usanzwe yandika, bigaragara ko ari mu nzego zo hejuru za DMI cyangwa z'ubutegetsi bwa FPR. Ubu rero n'ubu dushobora kuba uko tutabonye igihe cyo gusoma ibyanditswe uyu munsi. Bari abantu itegeko ntabwo barizi, itegeko ryabo ni ubusasu, ni katyusha, ni amasasu ya kirimbuzi. Ntabwo amategeko hari icyo babwiye. Uvuga rero ngo urubanza rwaciwe nibyo, ariko tugomba kwitonda. Abantu bose bagize uruhari mu byo kubona Padiri Wenceslas atsinda ruriya rubanza, nge simba arimo, ariko hari abarugize, hari abamutangiye ubuhamya
bagomba kwitonda kuko ni nk'igisebo gikomeye muzi neza wene ntitwabivuze uyu munsi yego Padiri Munyeshyaka yaratotejwe birenze urugero bajyaga bafata ekipe zabo bariya ba Alain Gauthier bagafata abanyamakuru babo bakomeye bafite za kamera izi ngizi professionnel bakajya mu misa aho Padiri Munyeshyaka nyine ayobora bakafilma bakaza bakabikwirakwiza ngo dore umupadiri w'umujenosideri ngo wihishe muri kiliziya yasohoka agasanga kamera ziramutegereje iwe bahoraga bamunekaneka bamufilma bagira bate bisohoka mu binyamakuru buri munsi ubu rero njye icyo ntegereje kureba mu by'ukuri Maître Cikuru yabaye nk'ubinyereraho gato avuga ati ahasigaye ni uko amategeko y'Ubufaransa azakurikizwa nuko umuntu wese uzashaka guhohotera Padiri Munyeshyaka akabikorera muri iki gihugu ashaka kongera kumugaruraho ibyaha yahanaguweho wenda we kubera ko ari umupadiri ntabwo azabarega ariko ashobora no kubarega abishatse aho ngaho niho tuzamenyera amategeko ahagarikira ingufu z'amategeko ingufu z'ubucamanza zizagaragariraho bariya bagoke bagipake n'abakorana nabo bose bariya birirwa basinya amabarwa bashaka kubuza Judi Robert kuvuga ukuri nabo bashobora kuzibeshya bakandika bamagana Padiri Munyeshyaka ntabwo tuzabareka twese tuzafatanya nabo kugira ngo tubashyire mu mwanya wabo bakoze rwose ndumva hari imaze kuba saa yine n'iminota 12 hano i Buruseli bakomeza kuba saa 5 n'iminota 12 mu Rwanda mu by'ukuri tumaze kugera ku masaha 4 y'ibiganiro byacu uyu munsi ariko ntashira n'ubundi rwose ko twagose byajya bikomeye cyane uyu munsi twaganiriye ku ngingo nini rwose duhera ku kibazo cy'umuntu ku giti cye ni ukuvuga ko Padiri Munyeshyaka yarimo akurikiranweho nk'umuntu nyine barimo nyine bababeshyera bahana ko yakoze ibyaha ibi n'ibi none agize Imana ubucamanza nako rwo tuvuga ubutabera ubu rwose kuko byo byabaye ubutabera kuko ubutabera bwakoze akazi kabwo bumugira umwere kandi bumugira umwere burundu rwose biragaragara rwose ko rwose twatinze mu kiganiro ko nibyo koko ariko byari ngombwa kubera ko uyu muntu yarameze nkaho ari symbole kuvuga ari nk'ikimenyetso wenda cy'abandi bantu bandi ahari twakwizera ko bashobora kuba bazarenganurwa rwose ubucamanza cyangwa se ubutabera nibukora akazi kabwo rwose reka ari cyo nagira ngo nongereho wenda mbwira dusoza rwose ndashaka kubwira nyine abo bita blamanteur abo Pierre P yise blamanteur bazi Kinyarwanda kuko hari aba blamanteur b'Abanyarwanda ndagira ngo mbabwire ko bagomba kwitondera amategeko cyane cyane ndabwira n'abantu b'abanyamategeko bakorana nabo ejo bundi ikintu mwarakurikiye ibiganiro Charles Nana yagiranye n'umunyamakuru muri RCI ubwo rero icyo kiganiro kimaze guhita bariya nanone barasizoye baratukana bavuga amagambo menshi kugeza aho uwitwa Richard Gisagara uwo navuka wo mu Bufaransa utuye hariya aturanye na Jean François Dupake ahitwa Pontoise uwo rero yaranditse yamagana nyine icyo kiganiro avuga ngo kirapfobya jenoside y'abatutsi ikiganiro nacyumvise kenshi Maître Gisagara ntabwo ndusha kumenya jenoside cyari nanamusabye kenshi kugira ngo mwereke ko kuvuga ko hapfuye abahutu ko habaye na jenoside y'abahutu ntaho bipfobya jenoside y'abatutsi ariko ntashobora kubitinyuka kuko nawe ni umunyakazi ni umuntu ukorera ubutegetsi bw'igihugu hagati aho rwose nkundire nguce mu ijambo gatoya kuko hari abantu nagerageje kugira ngo nyine mbasabe kugira ngo nabaje mu kino kiganiro cyane cyane bara nyine bari kundi ruhande kugira ngo rwose baze ikiganiro nyine gikorwa ku buryo butaboga nyine budakorwa n'uruhande rumwe gusa kugira ngo nyine ku buryo nyine equilibre ariko bose banze ko kuza muri kino kiganiro rwose ntabwo bashobora kwemera kuko bazi ko baca ku mategeko babizi kandi bazi ko amategeko tuyazi bazi ko ikibazo cya jenoside y'abatutsi twabatanze kukiga no kucyandikaho bo natwe rwose
cyatubabaje mbere yabo bataramenya na jenoside icyo ari cyo. Nicyo gituma nyine badashobora gutinyuka kuza mu kiganiro ndimo ngewe n'amatata na Maître Cikuru n'abandi, kuko baba bazi ko ingingo bari butange zidafata. Ibyo babikora bari bonyine gusa. Ariko nongere ngaruke kuri Maître Gisagara, we azi Kinyarwanda, ni umwana wacu, n'umwana ukiri muto. Hari n'abambwiye ko ari mu bari bagiye abakiri tingitingi, yari mu mpunzi zageze tingitingi zihunga FPR, ariko ubu bamugize umwana wabo, ari kwibere, akora ibyo bashatse, barabimuhembera. Niko nkeka ko n'avoka wa Communauté Rwandaise de France yavuze ko ngo agiye kurega Onana. Ndagira ngo mubwire ko urwo rubanza narushinga ruzamuhitana, kuko azarutsindwa pe. Nakurikiye interview ya Onana, nta na hamwe avuga jenoside y'abatutsi yayihakana, avuga ubwicanyi FPR yakoze. Ndamubwira rero Maître Richard Gisagara, unyumve, ushatse ntiwarega, kuko nurega uzatsindwa kandi uzahatera agaciro kenshi cyane. Uracyari muto, kora akazi kawe, ariko ukurikize n'umutima n'aba wawe, ureke kwiyanduza ngo uragira ngo ushimishe ba Jean-François Dupaquier, urashimisha ba Alain Gauthier, urashimisha abayobora Communauté Rwandaise de France, abavandimwe bacu, barumuna bacu cyangwa bashiki bacu. Ujye ureba unashishoze nk'umunyamategeko. Nigeze kubikubwira aho twahuriye, urahazi, twagiye mu mihango yo kwibuka Alison de Forge, n'umugabo wa Alison de Forge yari ahari. Uribuka ibyo nahavugiye, nawe narabikubwiye. Ubwo rero ugenda utekereze, umenye ko ibyo urimo atari byiza, ushaka gukurikira gutama kandi uzi amategeko, uzi n'ibyabaye mu gihugu cyacu. Ndagira ngo Celestine, niba unyemereye nanjye ndekeraho iki kiganiro. Rwose ndagushimira ko bagitekereje ukaduhurizamo kugira ngo tugire icyo tukivugaho. N'ejo bundi uramutse udukeneye ngewe naboneka. Urakoze rwose Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney. Guzanajya nyine kakurangirijeho mukajya mvuga nyine nanjye ngira ikintu nongeraho, kuko ni uburenganzira bwe, afite kurega, afite rwose kurega uwo ashaka, kuko nyine tunyine mu bihugu byigenga, mu bihugu rwose ufite no kurega umuntu umubeshyera, wenda noneho ubucamanza bukagira ikintu nyine bwemeza. Ariko uburenganzira uwo Maître bwo kubwira, afite uburenganzira busesuye bwo kuba yarega, bwo kuba yatanga ikirego ashaka rwose. Niba yumva ibyo Onana yavuze cyangwa se cya gitabo yanditse aho kimubangamiye cyangwa hari aho kibangamiye, rwose bafite uburenganzira kugira ngo babe barega, noneho bakaburana. Si ubwa mbere Onana aregwa, si ubwa mbere atsinda. Uzi ko nagira igihugu bwe rwose yamureze kabiri kose, ubundi akura ibirego yamureze. Rwose icyo ni uburenganzira bwabo. Numva ko kumubuza kurega ntabwo byaba ari ibyo bitekereza, ntabwo ari ukumubuza, ariko uburenganzira bwe kumubwira ko kumubuza ni ukumuburira, ahubwo narega azatsindwa. Bizaba bidufashije kwerekana nyine ukuri. Rwose ibi biramureba, ni uburenganzira bwose. Rwose Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ndagushimiye. Nshimye na mugenzi wanjye Matata twabanye, akaba agiye mu kanya. Nshimiye rwose na Maître Cikuru Mwanamayi Joseph twatangiranye ibiganiro by'uyu munsi. Rwose mbashimiye mwese uburyo mwadufashije rwose mu gusobanura ko iyi ngingo y'urubanza rwa Padiri Wenceslas Munyeshyaka. None rwose ndagira rwose mbashimire namwe inshuti mwumva Radio Urumuri. Rwose ndabashimiye kujya mwadukurikiye muri benshi uyu munsi. Bigaragara ko rwose ibiganiro by'uyu munsi yari rwose bashishikaje. Ubwo rero ndagira rwose dusoreza ahangaha ibiganiro by'uyu munsi, dore amasaha yamaze no kurenga. Ubundi rero mbabwire nti tuzanane ejo, tuzanane ubutaha. Muraraharyana, muramugana Imana, naho ubutaha nimuhorane Imana. Amategeko ko kaboneye abantu bose, ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi abumbatiye isi nshya nzima, igabye abatware ubwitange. Inzu rusange y'intara
kwamagana akarengane cy'ubutabera n'urugaga rw'inyangamugayo ubucamanza ugabye amashami ahanitse inkiko imboni zidahuma zirora ibiranga by'amanyakuri amategeko ari nayo nganzo y'intaboheka inkwakuzi zidasigwa n'igihe zirinzwe igisaro uko bikwiye izahukuriye ibirari n'ejo amenyo no gutegeza urupfu ubugome umuntu yitamura akarengane bikibiremwa bihumeke uburenganzira busendereye ingabirengano zibitse ingororero irora bose igamije no gusubiza ubwite bwose uburenganzira butajegajega abantu ubwabo cyangwa ibintu intumwa zayo nkiko z'ukuri zivuga mu izina ry'abaturage mu nteko zubahirizwa ku munzani utagira ikinyoma ngo muce imanza mutabugirwamo